Jyewe Nkurunziza Zakariya, jyewe Nkurunziza Habitegeko Zakariya, ukomoka mu cyahoze ari perefegitire ya Butare, komine Nyakizu, segiteri Bunge, serire ya Jari. Ndi kurangisha wari Masenge, akaba yari afite abana babyara banjye, ariwe Mahira, akaba na Yudita, akaba n'uwo witwaga Viana. Abo bose ntaba nshaka kugira ngo menye aho bahereye nimba bakiriho, ubwo baba bakiriho bakazamenyesha aho bari. Masenge wanjye akaba yitwaga Suzana. Ubwo ngubwo yitwaga Mukamana Suzana, twaburaniye aho bitaga Inyange Misisi. Ubwo ngubwo nkaba ndi muri Gaca. Muri region ya Rumami. Muri region ya Rumami. Territoire ya Lwiru. Territoire ya Lwiru. Mu nkambi ya Kacha. Njyewe bica mu mpaka Baritazari, ukomoka mu Kigali Ngari, komine Kanzenzi, segiteri Maranyundo, serire Rusagara. Ndarangisha murumuna wanjye Matabaro. Bari kumwe na Bucyana. Bahereye mu nzira zijya Warikare, berekeza Congo Brazzaville. Ubwo nkaba mbarangisha njyewe ndi mu Kacha Kasai Oriental, mu nkambi ya Kacha, region ya Rumami, territoire ya Ruiru, muri Kasai. Njyewe nitwa Kubwimana Seti, nkaba mvuka Igitarama muri komine Kigoma, segiteri Ngwa, aho bita Igatagara. Nkaba ndangisha umwana twahunganye witwaga Nsabimana Karisiti. Twahunze turi imfubyi, nta babyeyi twari dufite. Ubu twaraje tugeze mu nkambi za mbere, twakirwa na UNICEF na Croix Rouge Internationale Seyiseri, turahaba. Intambara yo muri 1996 ibaye turahunga, turagenda tugeze i Shabunda, tuhahura n'izindi mfubyi zaturutse mu mpande zitandukanye za Bukavu. Hari n'izindi mfubyi zari zaravuye mu Rwanda zifite abandi bantu baziyoboraga. Ubwo tubanaho ngaho, intambara yongeye kuhagera, turahunga, tugera Karima. Tugeze Karima intambara irakomera, naho ntitwahatinze. Tugeze Kindu intambara irakomera cyane, turahunga. Muri uko guhunga niho natandukanye na Nsabimana, kuva icyo gihe ntabwo twongeye kubonana. Ubwo rero nkaba mvuga nti Nsabimana aho yaba ari hose yumvise rino tangazo, ya rwose yakwihangana akaba yagera aho turi, cyangwa se yaba ari na kure akaba yadushakisha kuri uyu murongo, tukaba twaganira nkamenya amakuru yiwe. Ubwo rero nkaba ndi mu karere hano muri Congo, mu karere ka Kasai Oriental ya kera, ubu ngubu isigaye yitwa Rumami, teritwari ya Lwiru, mbese mu nkambi ya Kacha, ni hafi y'umujyi wa Mweneditu. Ubwo rero nkaba nongeye kubwira yenda abandi bana twabanye mu mfubyi baba barageze ahantu heza, bari mu buzima bwiza, babyize amahirwe ko bajya batwibuka. Rwose twe twasigaye hano muri Congo, twasigaye ahantu habi cyane, hari ubuzima busharira cyane. Murakoze. Iwe havuga Imana Sharire, ukomoka i Butare muri komine Gishamvu, segiteri Mukuge, serire Mukuge. Ndarangisha murumuna wanjye witwa Mushimiyimana Matiasi, twaburaniye mu gihugu cya Congo i Bukavu, kugeza isa nkaba ntazi aho ari. Narangisha n'umugore wanjye twari turi kumwe, yabyaye umwana umwe, Mukamugisha Donata. Nkaba ntuye mu nkambi ya twaburaniye Ikamako. Nkaba ndi mu nkambi mu Gaca muri Roger Rumami, teritwari ya Ruiru.